Kubera ko buriya Minani asigaye adufata buri munsi, niwe udufata cyane hose ni muwe. Oya, ariko se buriya hose nahe cyangwa nuko Byashoboka nyine ni ukureba ukuntu mubivugana atarajya iwacu banyica banemagura. Oya, humura, ibyo byo ndabikoraho, turabivugana. Kuva ashyizemo akantu k'amafaranga, amafaranga arakundwa, ndamwegera turebe uko tubiganira. Bikemure vuba, njye tuzongere guhura mwabikemuye. Humura, humura, njye turabiganira na Minani rwose, ndabigukorera. Ariko nyine nyine naribi kumva ndabyanze kumva, kubera yuko Minani, buriya Minani twasangiye akabisi ntabwo ni inshuti yanjye. Hanyuma se ni umugore wa Minani se? Oya, bari kugira ngo nyine ngo mbiceceke. Urumva, ngo mbiceceke, ngo ntuzabibwira Minani. Urabona yuko ishyamba ryiwe nyine barimo kwitera umwaku. Kumva ndababwira ati muhamane ubwo busa bwanyu, kumva. Ako reka nkubwire. Ati ngomba kubibwira Minani. Niba ari Korode, niba ari uriya mujama, si ka kajama. Ariko nanjye ni ukuri pe, nanjye rwose ubwo ubwiye ko wowe byaciyemo, ni ukuri nanjye rwose munshakire, ni ukuri pe. Oya, bizakunda. Munshakire, ni ukuri. Nzabigufashamo. Ni ukuri bimfashemo, ni ukuri nanjye numva rwose mbese Niko siko mumeze nka za mbwa zihurira mu ntuza Umva wa mashyamba. kigabo, umva wa kigabo we, ndumva ufite ibigambo byinshi kandi si byiza. Umva ukuntu Emera icyaha. Umva nyine. Umva mbese. Umva. Nawe ejo ibi byakubaho, urumva aho umugabo afatiwe niho yirwanirira, urumva, kandi nawe uri umugabo. Ngahunga nka niho yinganira. Ahubwo Dore mbese. ahubwo wowe ikintu ugomba gukora ni kimwe. Dore icyo kimwaro ye. Umva, nta kimwaro, mfashwe n'umugabo mugenzi wawe. Urumva ubwo uri kumva ubwo ngo nta soni ufite? Isoni zihe se? Kariya gakobwa nako rero Oya, ndebera se kagiye kararyama Ariko nagakureba ibyo ngibyo. Karagarama karayamanika. Nakubwiye tuvugane, nawe uri kureba ngo chéri, ahubwo nawe warobye nyine nawe. Ndoba se, ndoba iki? Oya, ngiye kugenda njye mbibwire Minani. Jya ugira ibanga nk'umuntu w'umugabo, nta mugabo utagira ibanga, urumva? We ngo ubaye amafaranga ngo ukombesheje, mbese ndakuremeye, urabyagaye wenda muha ibintu utagize utigeze ukorera, uzi ko urumva navuga none nawe uri aho aguha amafaranga nakoreye, ndaguha ku nishatse aho ukabyanga, ushaka kuneza abantu, ubuse nzakugira Umva rero nkubwire, sibyo? Ibyo bintu byose muri kumbwira ngo urama amafaranga, ngo uraba ngo kuriya ngo mupiriya yanyu ngo ibyo byose ntabyo nkeneye. Mubyimbane bora zanyu, kumva? Minani ni inshuti yanjye, kumva? Uri kumva? Minani ni inshuti yanjye. Ntabwo mwaza kuzana iyi myaka ahangaha mu ishyamba rya Minani, ukumva muteramo Minani ni inshuti yanjye magara, kumva? Dusangira akabisi n'agahiye, uri kumva? Ngomba rero kubimubwira ubundi. Ha! Muraje ahubwo dore mbese uri urandeba se undebye pu. Ariko uriya kureba iki ko ari ibyo nakubwiye? Umva, reka ngende, reka ngende. Ahubwo mufite ibibazo, bagiriye inama mwava ahangaha mukagenda. Ubwo byananiranye nyine, genda nta shu, biranze, ndagerageje harananiye pe, ntabwo nagize. Ni ikibazo, buri gihe bazajya bahora badufata. Ninde wafashwe? Ni Teta. Noneho ikibazo mfite, ahantu tugeze hose ngo Umva ni ariko. mwa Minani. Umva ariko, keretse ntabwo nkunda se? Oya, ese buri gihe uzi ko bamaze Oya, kudufata nk'inshuro oya, 5 ibyo bintu ngo ni mwa ntukabitindeho. Minani gusa gusa ahantu hose. Ntukabitindeho. Noneho wagira ngo isi yose niyera. Buri gihe aho tugeze bahita batujya hejuru, cyangwa afite amadayimoni nawe. Umva, rekana nabo. Ubundi urukundo ni inzira y'umusaraba, kandi uba ugomba kuyinyura wanze ukunze ayikunda. Rero Aha, ubwo ntabwo natwe nzabisubiramo turi ibi muri iyo bintu. nzira rero tugomba kurwana mpaka dutsinze. Byaba birimo Satani, naba narigize nabi. Ubivuyemo se? Uvuye mu rukundo? Uvuyemo. Minani wagira ngo nawe sinzi. Oya, guteje abadayimoni se? Oya, ndareba ibyacu nta mugisha bifite. Oya, birawufite, humura. Ahubwo nyine ugomba guhangana, ugahagarara, ugahangana. Ngaho reka tubisubiremo rimwe, nongera gufatwa ntabwo nzabisubiramo. Si wumva ahubwo, si wumva? Nzabisubiramo. Ubundi Ko numvaga amabutse, nari nahahamutse ngira ngo mugiye no kurwana. Umva, ntukagire ubwoba, subiza umutima hamwe, urumva? Ngo. Aho tujye n'ahandi. Bite se kaba? Gizima, umva Gizimana ndakubonye we. Ko ndeba se bisa nkaho bitoroshye. Umva inje ntarwambaye. Kabaye umva. Mbwira mfite amatsiko. Waba umva byahwanye inkoyoyo. Inkoyoyo ni iki? Uzi rya shyamba ryawe? Ubu ngo ntacyo uzongera gusaruramo. Wapi? Harimo abantu. Harimo abantu barimo gushyiramo se. Se ni ikibazo. Abantu se kuba mu ishyamba ryanjye, ino si ishyamba ntibarigendamo. Umva kandi hariya mu ishyamba ryawe niho habaye ino z'amarogi yo kuryamiramo hari. Amarogi kandi? Amarogi hariya mu ishyamba ryawe barimo. Mbwira rero. Ntabwo tugenda ubwo mbakwereke. Mbonye hari ibintu mbona ntazi ariko tugende mbakwereke. Tugende. Kwa kigabo nawe wakigore dore bireba. Umva muze, umva mbanze nkubwire ariko murambwira ubanza umva aka kantu muze. Uyu ntago ari ikigore kuko umukobwa mwiza nk'uyu ntago yaba umugore, ahubwo ubu wafuye ubonye umukobwa mwiza nk'uyu mwita ikigore. Ceceka ndabagezayo aho ariho hose, ariko ntabwo wemerewe gufata uburenganzira bw'umuntu mwiza nk'uyu nguyu sheri wanjye umwite ngo iki. Murenze no kuba ibigabo n'ibigore kuko ahubwo muri n'ibidayimoni. Ubushize nabafatiye mu ishyamba ryanjye muri mu busambanyi, none muvuye kunsambanira mu ishyamba. Hari n'uwo kubahamya. Ntabwo twasambanaga, twakoraga urukundo. Mwakoraga urukundo? Urukundo ruri hagati yanjye na sheri. Reka nkubaze, urukundo barukorera mu ishyamba ryanjye? Ririya shyamba turatoranya twebwe, muratinyuka mukanavuga nabi. Ibintu byose ni ibyawe. Reka rero mbabwire, niba mutitonze ndabagezayo. Ni ibyawe se? Ndabagezayo. Ariko nta ribe iri hano, twese turakuze. Umva rero mbabwire, niba mutabyumva neza, twese turakuze muze. Ntufuhe. Ahubwo reka nze njye kuzana ubuyobozi niba ari byo bamfashe. Ubuyobozi bugufashe iki? Oya umva, nicecekere kuko ishyamba ryanjye ni umwako muriteye. Uwuhe ikintu uzatoramo murampa amafaranga y'iri shyamba. Umva muze, ibyo ni ibyo mu myaka 80. Hari ibyo bikoreye, ubonye hari ibyo bikoreye mu myaka 80 ngo bitera umwaka. Imyaka yararangiye ntikibaho. Murambwira ngo imyaka yararangiye. Kiliziya yaciye kirazira. Ibyo bizira mujye mujya kubikorera. Ubonye hari ibyo bikoreye se mwihorere ntabyo. Musigaye mwirirwa mukorera abadayimoni, ntimushobora gukorera Imana, mukorera abadayimoni gusa, mwirirwa muzana abadayimoni mu ishyamba ryanjye. Nta n'isoni. Iyo myaka yanyu mwagiye muyijyana. Yewe muze, ntugafuhe. Abantu b'iki gihe basigaye bashaka kugwa ku bantu. Umva sho, umuntu ngo abakubite ngo agasambu kagenda. Umva rikanze. Allo? Teta bite? Umeze ute? Ese we ko wanyanze? Habe no kumvugisha. None se uri mu rugo? Umva nyine ndashaka nyine kuza kugusura. Ukambwira nyine ya makuru yawe nyine aho bigeze. Umva nukuri ndaza mu kanya nyine nze tuganire nimba no munsi utagiye mu kazi. Uri mu rugo? Noneho nze none ahangaha. Reka nze none ahangaha ntaribe. Mfite umwanya. Sawa. Keve. Yes. Bite kuparitse hasi sha. Meza bite se mwana? Kuparitse ahangaha. Damani numvaga nano ariko yaje umuntu nayitegereje. Hari umuntu ntegereje mwana. Iminsi myinshi mwana. Sha umva kabisa Nubizi se. Usigaye ubahe? Sha njyewe se shaho wa muntu wigize ngo utu tukiza turimo hano noneho kabyara. Have nawe dore kurebe n'ibitakureba. Ntago bikugenewe. N'ubundi igare ryawe se. Ntago bikugenewe. Mubwire rero Keve. Ufitiye amakuru. Umva. Araca mvirope ndagaswi. Yego sha. Nubizi se? Yego muhungu wanjye. Ubundi ni njye munyamakuru wa quartier, ubundi njye Ndakuzi, babu. ndakuzi. Udukuru twose nyine mbomba no. Umva rero nkubwire. Uraza hariya hepfo. Hariya hepfo. Mu ishyamba nyine, muri rya shyamba nyine rya wa mukira nyine Minani. Ah, okay, ndabizi. Umva, mpasanze umwana ari kurya undi arimo ihekenye. Ibintu byawe byose ni ubusambanyi, nta kintu kizima. Umva mbe Nta kintu kizima. Umva se. Uzi umwana none nsanze igitipe kiri kumuhekenya. Icyo gitipe se ni icyahe cyangwa icyo cyana ni icyahe? Icyo gitipe ni icyahe se cyangwa icyo cyana ni icyahe? Umva nawe ngo urambaza. Ndabizi se? Ntabwo mbizi. Ariko Se nkubwire. wowe uraza umbwira ngo ibyaha. Umva nkubwire. Sha umva. Abana barya neza. Yari afite icyana gifite nyashi. Noneho ngenda haciye numva ibintu biri muri yagapfe. Urumva? Noneho mbita nzamuka njyayo. Nsanga umva.